bikabyara bikanuzukuruza. Nyamara nka Vestina w'umukozi w'Imana wakuriye muri ADEPR, akanayisaziramo, akanayikoreramo ubukwe, akanayiberamo umusitari, akanayinyaririramo, akanayisengeramo, yikoza mu rugo rwose no kurumaramo amezi 3 bikananirana. Jesus, Jesus. Ariko Mana, ibi ngibi nibyo wita ibigeragezo uteza abakozi b'Imana? Kuki utajya ugerageza biriya biraya ko byo biba byarananiranye? Nkuti byagenze gute rero? Ngo mu minsi ishize umuhungu bita Emirene ngo yarabutswe amakuru y'uko umukobwa wa manajinga ngo yaba yararabutswe umusore w'umumiliyarderi wibera muri za Burkina Faso bita Wedarawogo. Kandi Vestina abwira Irene manager we ko umubano afitanye na Wedarawogo ari kirahanikubite. Ibyo ngibyo byakoze ku mutima Irene, ku buryo atangiye kubwira Vestina ngo: "Reka ibintu byacu tubikore mu ibanga." Ati: "Umurenge tuwukore mu ibanga, muteretane mu ibanga, nibiba ngombwa n'ubukwe buzaba mu ibanga, babone dutereka ibintu kuri YouTube, byarangira bagire ngo ni prank kibarenge." Ngo ibyo byose yabikoze agira ngo arinde umukobwa w'ibi slay queen bya hano i Kigali bishobora kumutwarira umugabo, ngo dore ko ibi slay queen by'i Kigali iyo wipositingiye umugabo uvuga ngo uramukunda, bucya mu gitondo byamwatatse bimwereka nyashi. Ubwo rero Kavestina na nyashi zako kazerekana ziri muri za rumbiya, rwari busenyuke rutaranatangira, uretse ko n'ubu rwasenyutse. Ngo mu gihe Umushinwa uzi ubwenge yari ari biza ari kwivumburira ibikamyo n'amatingatinga n'ibisasu byiza bya kirimbuzi. Amakuru mabi ku bakunzi ba Vestina ndetse na Idris. Amakuru mabi akomeje kuvugwa ku rugo rwabo. Mbese buri umwe uri gukurikirana ibintu biri kuvugwa ku rugo rwabo, niyo mpamvu akanze kuri iki kiganiro kugira ngo akurikirane mabi ku bakunzi ba Vestina ndetse na Idris. Ubu ngubu ibintu byakomeje kugorana, kuvugwa aho mu gihugu cya Canada Vestina yari ari gukurikirana, bagiye gutega ibintu biri kuvugwa ku rugo rwabo Rwanda Iwacu. Niyo mpamvu akanze kuri iki kiganiro kugira ngo akurikirane ibibazo byiwe byose ubu ngubu bigezweho. Gusa umugabo we yakomeje kuvuga yuko aho mu gihugu cya Canada Vestina yari ari ku rubuga rwagiye gutega Instagram live, byamutangaje nk'uko bimaze iminsi ze ari binagaragara avugira uriya mugabo nawe byamutangaje, ngo nahise yakekaga yuko ashobora kuba abangamiye umugabo umugore we nawe ibintu Vestina yiyandikiye ku rubuga rwiwe, ngo kubera Instagram nawe byamutanga nk'umunyabyaha uko bimaze iminsi bivugwa binagaragara, kandi we yaba yarakoze ikosa uriya mugabo nawe byamutangaje, ko ari we nahise yakekaga yuko ashobora kuba abangamiye ubuzima bwe bwatangira umugore we ku rwego, ndetse ku bantu mutari musanzwe mubizi, uriya mugabo kubera yuko siyumva nk'umunyabyaha, hari umwana wishakiye ubuzima, kandi we yaba yarakoze kandi bamusabye imbabazi kuko ari we mukobwa yigeze gukunda. Gusa ubuzima nyine ni umuhungu washatse amafaranga cyane, ndetse ku bantu mutari musanzwe mubizi, uriya mugabo Idris nta babyeyi agira. Gusa Vestina we wishakiye ubuzima yiwe akiteza imbere kandi agahinda umubabaro yabaye mu buzima mbese no kutishima be na gatoya nyine ni gusa abenshi mu washatse amafaranga cyane kuko ni umukire, ubona ko ari gushaka kwigarura ngo ku magambo yabuze. Ngo gusa Vestina we n'amafoto sinjye wayasibye, irimo agahinda, umubabaro ndetse na manatishima be na gatoya. Gusa abenshi mukomeje kumubona Vestina muri kubona ko ari gushaka kwigarura ku magambo yavuze, kandi mu gihe byabaye byanditse amakuru kuba yazira yazi ko ntacyo yabivugaho. Gusa ababibona ukuri kurahari, kandi ndetse na manager we yivugiye yuko rero Vestina akaba akomeje gushaka bifite aho bishingiye ino nkuru yazamutse, kandi ariko abantu bari gushaka kwiceceka amakuru kuba yazira yazi ko ntacyo yabivugaho cyane. Gusa ari nako umugabo wiwe nawe biri kumurenga, umugabo utagiye gukoresha ibintu bya social media nawe ari kugerageza kwandika kuri social media ziwe, gucecekesha ino nkuru akabyandikaho akavuga, ariko abantu bari gushaka, yewe sinari nzi ko umugore wanjye ashobora kumubangamira. Gusa nako umugabo wiwe nawe biri kumurenga, ariko mu buzima bwawe utagiye gukoresha ibintu bya social media nawe ari kugerageza kwandika kuri social media ziwe, akabyandikaho akavuga ati: "Yewe sinari nzi kugeza umugore wanjye ashobora nta kintu arabishobora kumubangamira ku rwego sinzi niba yanayibonye." Ariko mu buzima abafana ntabwo babura kuba babimweretse imbabazi. Reka twategereje ko biri buze kugenda nabasha kubyumva uburyo ibintu biza gukurikira. Ayo magambo uwo mugabo yapostinze kugeza uno munsi Vestina nta kintu arabivugaho. Yayibonye uko, sinzi niba yanayibonye, gusa abafana ntabwo babura ko babimweretse. Reka twategereje ko biri buze kugenda, kuko ntawe uri gushaka uburyo ibintu biza gukurikira, kandi abantu benshi biteze yuko Vestina ari umukristo cyane ku buryo atabeshyera umugabo we, ngo kandi umugabo we nawe ese bikomeje kubabaza abantu benshi. Vestina babo bombi, ariko yemeye guca bugufi, asaba imbabazi kugira icyo abisubizaho, kugira ngo agaragaze yuko ashaka umubano mwiza hagati cyane mu buryo atabeshyera umugabo we. Kandi umugabo we nawe tuzi ko yabifashe mbese kugeza no kuri uyu mwanya akeneye gushaka kubitangaza, ariko yemeye guca bugufi, asaba imbabazi kuvuga yuko kugira ngo agaragaze ashobora kuba ashaka umubano mwiza hagati yiwe byoroshye cyane, ngo bitewe n'uko Vestina ngo ibyo bintu tuzi ko yabifashe mbese kugeza no kuri uyu mwanya akeneye gushaka kuri level nyine nawe atamenya, ariko ababizi bari kuvuga yuko ndetse na famille yiwe Vestina ashobora kuba, nkaho Vestina yakomeje kubiganiriza n'ababyeyi byoroshye cyane, ndetse umubyeyi we Vestina ngo bashatse kuvuga ati se bakunda baragukabiriza mu gikorwa cy'ubuvu nyine nawe atamenya, mbese batangira no gutera, ndetse na famille yiwe ibyo bintu bimuzi gusa aho Vestina yakomeje kubiganiriza n'ababyeyi biwe, abakora inkuru, ndetse umubyeyi we bashatse kuvuga ati se ndetse baragukabiriza mu gikorwa cy'uburiri, mbese batangira no kuvuga bagira bati ngo byakomeje kugenda, buriya yari agasugi, ngo wasanga ariyo mpamvu abakora inkuru kubaka urugo bya za Instagram, mbese niko bari kuvuga ngo Idris umugabo wiwe ngo byagoranye, bashobora kuba atari kumwitaho neza bagira bikwiriye, mbese bavuga inkuru nyine ngo buriya yari agasugi, ngo zishobora kuba zabashyira mu rujijo abantu byamugoye, ndetse nta kintu bari kubivugaho ngo Idris, ariko igihari ni uko bya Idris yatangiye kuba atari kumwitaho neza nk'uko akwiriye. Mbese bavuga inkuru nyinshi zigiye zitandukanye zishobora kuba zabashyira mu magambo agira ati yewe mbabajwe, nta kintu bari kubivugaho rutaramara, ariko igihari ni uko bikaba bigeze yatangiye guhaguruka agatangira rubanda, ibintu bikaba bigeze aha twese turi mu buzima nyine tutishimiye. Yiyandikiyeho amagambo agira ati nifuza ko yewe mbabajwe no kubaka urugo rutaramara n'umwaka, ariko bigeze aho umugambi w'Imana icyateganyijwe rubanda, bikaba bigeze aha ngaha twese turi mu buzima nyine tutishimiye. Akomeza kuvugira kuri ibyo bintu, sinigeze nifuza ko nzagira umugore, aracyandika bitewe n'amagambo abantu, ariko ntabwo wahindura umugambi w'Imana cyateganyijwe nabi ngo kuki uri kubabaza umwana wacu. Mbese bari kumubwira Vestina akomereza umutima ndetse nawe ibyo bintu, ariko iby'isi we aracyandika bitewe n'amagambo abantu bari kumubwira. Mbese nuko inkuru yakomeje, bari kumutuka bamuvuga nabi ngo kuki uri kubabaza umwana wacu Vestina ari buze, mbese bari kumubwira amagambo nyine akomeretsa umutima ndetse nawe uko bikurikira turagenda tubasobanurira umunsi ku wundi uko ibintu biragenda ku murongo. Mbese nuko inkuru yakomeje, mbese mukande subscribe, like and share, ari buze muzajya mucikwa n'ibiganiro mbagezaho ukurikiye undi. Gusa uko bikurikira turagenda tubasobanurira umunsi ku wundi uko ibintu biragenda ku murongo, ndetse nako tubasaba ati mbese mukande subscribe, like and share, muzajya mucikwa n'ibiganiro mbagezaho umunsi ku wundi.